nzamugire ntumugore wanje twarakundanye akanyubaha tukumva twishimye imizi yose naramututse rimwe nijoro bari bambeshye ko yiri wabunga uwo munsi wose anwa mutu bari narakangutse ndi hindukiza ndakora kora ngo muvugishe ibyago byanjye yari yigendeye inzara nayo yanzongeyaho nagiye iwacu kureba mu nkono batese mugabo urakora ibiki hashize iminsi itarenze ibiri nagiye iwabo nsanga bakiryamye nimwo kagira imana mbigize nte naribwiye nti Yesu aho arahari nabwira ikise muri uyu museso nsanze undi mugabo yamwigaruriye nagize agatima mbonye asohotse narasimbutse simba mugana amhobereye numva nezerewe yahise ambwira ejo nzagaruka ninjira mu nzu gusuhuza abandi babeshya yuko ndi ku rugendo nagira ngo agende asange urugo yaje bukeye akererewe yarafite urwagwa mu gicuma kiza nyina yaramuhaye ngo ashyire umugabo nahise mpakana kumutonganya byarambabaje kumusagarira ubwe nta mutima mubi